Muhetse noneho mu kujya kugira ngo mujye kuryama mugakirana, kugira ngo buzake umushoboye ntibyashobokaga. Yisigaga amavuta y'inka, wamufata akanyerera bugacya ntacyo ugezeho. Icyo gihe uba ushaka kugera ku ki? Kurongora. Kurongora he? Ntubi Ntabyo. Uri umugabo he? Oya, ndumva nzi umugabo atari. Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Agasharishari ndagashira amakenga ko mihabi ya mbere wandamaza utangiye n'ibisigo banyita ibisi byahuye, ibisi byahuye, ibisi byahuye. Ni uko nguko bimeze. Numvise amateka agiye atandukanye, numvise amateka ya Nyagakecuru, numvise amateka y'abarinda n'abarindangwe, numvise buri kimwe cyose. Uyu mwanya tugiye gutaha, witeguye gutaramana natwe. Byinshi cyane byagiye bivugwa bitandukanye muri iyi misozi. Mwumvishe bamwe bafite ibitsi byahuye, ariko twaje kumenya ko ari ibitsi byahuye, abandi bati ibitsi byahuye. Ese byagenze bite? Ese uwo bita Nyagakecuru Benzage byari bimeze bite? N'ibindi byinshi cyane. Ni umuco nyarwanda, reka tusigasire ntucike kandi tubone tutagira ico. Tugiye guturika agati kamere kamwe karaturika kandi kamere turakomeza tugere muzingo. Baravuze ngo utaganire na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Aha simbizi, turavunyisha turebe uko bimeze. Aturusha muri ubu buzima icyo yamenye ndetse n'icyo yabonye. Uyu ni umwanya mwiza cyane wo gutaramira ahantu nk'aha ngaha kandi ibintu byose bikagenda neza. Reka nkuba kabiri niko babyita. Nuko wakwicara. Nta kibazo, ndicara. Muzehe, muraho? Muraho neza. Yewe rero nivuze. Nivuze n'ibisekuruza byanjye byose. Nabyumvise. Dutangire n'ikivugo cyawe rero. Nivuge. Yego. Ndibisokanye bya Sebigozo bya Sebisogo, umusore usimbuka rikarenga. Ndi rwasa ubutari umugaragu wa mutima, mutima muraza ku Mana. Koma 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 koma, nako konyine. Na Bakakwita nde? Yohani Nzanywa y'Imana. Wande? Mwene singira nk'abo muzigaho. Mwene singira nk'abo muzigaba. Muzigaho. Hajya ahangaha ngo ni iwabo w'abande, niho iwabo w'abarinda n'abarindangwe cyangwa? Yego. Aha turi ni hehe? Ni isoko muri Karugabo. Hanyuma hano haruguru hejuru ahangaha muri uno musozi? Mu bisi ni Huye no kwa Nyagakecuru mu bisi byawe. Niko bahita. Okay, muzehe, tugiye gutarama rero ubu ngubu. Tugiye gutarama. Yego. Tubwire ku mateka wawe uzi. Murabona ko ni ibintu byiza cyane. Twageze nyine ku baturusha imyaka, bamwe baruzukuruje ubuvivi n'ubuvivu, ibintu bimeze neza. Kuri kamera z'Icyerekezo TV murabibona neza, turi kumwe n'umusaza, inyuma ye hari n'umukecuru, ibintu bimeze neza. Umuco w'u Rwanda tusigasire. Ehe. Ngo byari bimeze bite kera? Kwa Nyagakecuru. Nyagakecuru yari atuye mu bisi bya Huye. Yari atunze inzoka. Ingabo zimuteye, inzoka ikazirukana. Noneho uwitwa Ruganzu araza amuragiza ihene. Amaze kumuragiza ihene, za hene zirya ibitovu, ya nzoka irahunga, abona uko amwica. Ngaya mateka nzi. Ni Ruganzu wuhe? Ruganzu, Ruganzu. Niyo batuye. None ubwo ni uko byarangiye? Nibyo nzi. Tubwire impamvu yatumye ahitamo kuba yamuragiza izo hene kugira ngo iyo nzoka Ni uko iyo nzoka ingabo zamuteraga, iyo nzoka yarabirukankanaga ikaba ibara bagahunga. Mbese inzoka byari byarabananiye kuyica? Ntabwo bayicaga, yari yakashe. Yari yakaje? Yari kashe. Bishatse kuvuga iki? Yari nini cyane. Noneho rero Ruganzu amuragiza ihene. Ihene rero zirya ibitovu, inzoka irahunga. Noneho Ruganzu aramwica. Ubwo yahungiye he? Aho yagiye se wowe wahamenya ko yahunze? Ese icyo gihe wari ufite nk'imyaka ingahe? 5. Ufite imyaka 5. Ubu ngubu ufite ingahe? Navutse muri 53. Wavutse? Uyu ubaze ubona ufite nk'imyaka. Ntabwo mbizi, sinzi kubara. Ntawe wowe wize wayimenya. Amateka y'iki kintu ku kijyanye na Nyagakecuru, ubu mwageze musanga bimeze bite? Ubu ngubu hagiye FM. Hagiye FM. Imeze kiriya cyuma. Kiriya cyuma nicyo kiducanira, ni nacyo kiriya nicyo mwese FM gusa? Ni FM. Kiriya kibacana. Kiracana nimugoroba usanga kiri hasi. Uyu ugeze aho kwa Nyagakecuru usanga hasigaye ikintu munsi. Ni ku kibuga hari abasirikare. Mujya muhasura se? Tujyayo. Bakahabereka. Hari ibi rwose, niyo ugiyeyo nta musirikare wagusagarira. Urabasuhuza bakakwikiriza. Ku kijyanye se n'umuco nyarwanda wa kera n'ubu ubona hari itandukaniro rihari? Ibyiza ni iby'ubu cyane. Ibyo twemera. Iby'ubu nibyo twemera. Wese si byo wemera? Yewe se ntabwo mbere byagira ko ntabizi. Ugomba kubyemera. Gute se? Ubu nibyo byiza. Anatubwira ko kera byo byari byiza. Nabyo byari byiza, ariko ubu ngubu ni ikirenga. Ubu ni ikirenga. Ni byiza cyane. Gute? Gutya nyine nawe urabibona. Ntabwo mbibona. Ubu ni mu iterambere. Muri vizi? Viziyo ni iki? Iterambere. Muri viziyo si ubwoko tuvuge n'urugero, ni ikihe gishyashya mutabonaga kera? Ubwo mukaba mukikibona. Kera twacanaga peteroli cyangwa tugacana urubingo tumurika. Ariko ubu ngubu ni iterambere, twabonye amatara. Mwabonye amatara. Muzizi gusakuza? Sakuza sembo umusekuru manyikoga. Ni iki? Cyice rero. Nyice? Inyagaruzi. Icya kabiri. Sakwe sakwe. Shinze umwe ndasakara. Uzetse igihumbi. Icyo ngicyo urakica. Sakwe sakwe. Nyirabakangaza umuntu. Imbeho ku rugi. Reka nari ndi gusa. Muze gaho ducira umugabo. Niko arakugeze mu zabukuru. Ariko mbere mwarataramaga. Twarataramaga. Kera twarataramaga. Ubu kubera iki bitakibahoze? Ubu ni iterambere. Ese nze ko kera abantu bafataga abagore benshi. Kera rero baravuga uti ndashaka umugore wa kanaka, ukabwira se ndashaka umugore, bakaza bamuhetse. Noneho mu kujya kugira ngo mujye kuryama mugakirana, kugira ngo buzake umushoboye ntibyashobokaga. Yisigaga amavuta y'inka, wamufata akanyerera bugacya ntacyo ugezeho. Icyo gihe waba ushaka kugera ku gihe kurongora he ntubizi? Ntabyo. Uri umugabo he? Oya ndonde nzi umugabo atarabizi. Kera dore barakiranaga, ariko ubu ngubu ntibagikirana. Ndetse wowe urabizi? Oya. Oya, jyewe ntabwo twakirana. Wajyaga kurambagira umukobwa akakwemerera, ati none akakubwira ati uzabaze iwacu. Noneho ukagenda ukabaza umugore nicyo iwabo. kubabwira ariko Ukabaza iwabo. Ukabwira se uti narambagiye umugeni hariya. Noneho iso akazajyayo bakamubwira bati nire azayitanga. Bajyanaga inzoga mu bibindi gusaba zareka ibibindi bibiri by'amarwa n'ikibindi kimwe cy'urwagwa. Babipfukishaga ibirere by'insina bagashyiraho imibyingabo. Noneho mu gutebutsa ukaba ariho ujyana iwe. Ariko ntabwo mwajyanaga wowe, wabaga wagiye gusaba iso niwe wajyaga kugusabira. None se ikintu wari nari ngwajeho ko kuba kera nyine basabaga bashakaga abakobwa kubera iki bya, ariko hari akantu batubwiye ngo mwarakiranaga gutya ngo umukobwa. Kera barakiranaga, ariko ubu ntibagikirana. Kubera iki batabikora? Oya, barumvikana bakaganira neza, bakagenda bakaryama. Noneho hari igihe ngo byageraga gutya bikarangira utamukoze. Kubera ko yisize amavuta y'inka. None se wisize amavuta y'inka uwagufata wowe? Ubu nisize amavuta y'inka nturakora umusore, ubu nakwiya nisize amavuta y'inka. Ubwo ni byo abakobwa bakoreshaga icyo gihe kera. Ubwo se nahitaga umusubiza kwa se kuko na nyirabukwe? Oya, byarangiraga bibi. Ubundi hari igihe iyo utamurongoraga bugacya nanone ntumusubire, yahitaga yigendera ati icyo naje gushaka ndakibuze ndigendeye. Kandi noneho ukajya kwa so ukazana inka zawe, inka yawe wajyanye. Kandi wumva nyine yisize amavuta yakunaniye. Ubwo ntabwo rwabaga rwegukanye. Ariko ubwo ari ukuvuga ngo yagiraga ngo kugerageza arebe ko umushoboye. Yisize amavuta y'inka wowe wamufata se? Ndetse ubwo si yabaga yabyawe. Oya, barakiranaga nyine. Ubwo ni ukuvuga ngo byabaga byateguwe. Byateguwe. None se ko icyo gihe bagiraga abagore? Muzehe wibuke ntabwo mfite. Ariko hari akantu warukomeje ko kuba bararwanaga bise bigereka. Barakiranaga nyine. Bise bigereka. Baza n'abo bakuru. Nk'uyu ni mukuru wanjye arabizi. Mukuru wawe? Mbona uwuhe? Biriya byone. Namugize mukuru wanjye. Bigaragara ko ariko nyine bigaragara ko mutari baraterura. Oya, dore ubu ngubu ujya kurambagira umukobwa, kera ntabwo waryaga kwa so, ariko ubu ngubu usigaye ugenda kurambagira akabanza agateka ukumva ko azi guteka. Ukabanza ukabyumva. Ukabyumva. Hanyuma se wasanga atazi guteka ukamureka. Kera ntabwo waryaga kwa so. Hari akantu wari uvuze ariko ngo iyo byangaga gutyo nyine mwakiranye bikananirana, washoboraga gusubira kwa sobu kuko abaka inka zawe. Icyo bita turayihuza n'icyo bita divorce cy'uyu munsi. Icyo bita divorce se urakizi? Ntabwo nzi icyongereza cyangwa igifaransa, ntabwo nyizi. Ubu divorce ntayo uzi? Uri kumva ari nabi. Divorce wasobanurira mu Kinyarwanda ahubwo. Ni ugutandukana kw'abashakanye. Cyangwa indi bajya bagira gutyo kumva ngo umugabo yaciye inyuma umugore cyangwa umugore aciye inyuma. Yamuzungurutse. Bakajya mu nkiko. Ni mwabyitaga kuzunguruka. Kera se byabagaho? Oya, kera ntibyabagaho. Ariko do kera hari umuntu wari yaratuye i Kigali. Noneho namara kujya mu kazi, ngiye mu kazi mfashe imodoka ngiye mu kazi kandongora umugore, abaturanyi bakabimbwira niceceka nzirebera. Bukeye mfata imodoka njya mu kazi, uhita uza uje saa mbiri mbadagarutse mvuze ihoni, umugore ahita kohereza munsi y'igitanda, yewe banakuboneye mu biro by'amadirishya. Mutuma byeri nk'uko nazizituma hepfo hari eshanu. Umva rero. Genda unzanire byinshi. Umugore wanjye ndamutuma, maze kumutuma aragenda. Maze kuva aho mpita nza mbwira umugore wanjye ngwino njye kukurongora ndaguha 500. Ati nta bango rivaho aho gikigenda. Bahita bagenda. Ako kanya umugore wanjye abaraje arakomanze, akomanze nkohereza munsi y'igitanda usanga wa mugore wawe ubwo ariho muhuje mwese. Tunyweye byeri ya mbere twicaye muri salo, tunyweye iya kabiri. Itonde itonde ndavuga ibyabaye. Noneho tugiye kunywa iya kabiri, ntiwagiye ukabwira bariya bashyitsi dufite. Umugore ati nta bashyitsi dufite, reka njye kubizana. Araza kunywa byeri, ntuzongere kundongera umugore burya nakubonye. Hari akantu wari ukomeje uvuga ngo barakubwira ngo nta bango rivaho. Yego nyine iyo ni imvugo izuye bijati ubwo byabaga ntabyo kukubwira iki bango zari rivaho koko. None se akatatu umuzizi kaguteranya n'inshuti? Akadatu umuzizi kaguteranya n'inshuti? Ubwo se reka ntabwo turi kubisobanukirwa muzehe. Reka nigendere. Urigendere? Ndagiye ndananiwe. Muzehe urananiwe, uratuzimije none urigendere. Tuzagaruke dusobanurire. Higa uzadusobanurira nta kibazo. Muzehe urakoze cyane rero. Namwe murakoze. Ntabwo urubyiruko rwo rushobora kuruhanura. Nabahanura. Kugira impanuro bahereza. Ntibazibe, ntibazasambane. Ibyo bibiri birahagije. Ubundi bajye bubaha ababyeyi babo. Ibyo ntibihagije. Ibyo birahagije. Aba rero murakoze. Nguko rero. Ngaho rero nimwirirwe. Yego mwirirwa na amahoro y'Imana. Ubwo rero agati karaturitse akandi karameze. Turataramye n'ibindi turagenda tubiganira ngo dufite amateka make kuri Nyagakecuru ngo bari buze ko tubwira n'ibindi bitandukanye kugira ngo bigende neza. We kandi subscribe ni imvugo zuba ariko ni ukugira ngo dukunde notification ndetse n'ibindi bitandukanye. Bose tuzagera umuco entertainment, imyidagaduro, iyobokamana ndetse no mu buzima busanzwe, comedy ndetse na street quiz n'ibindi bitandukanye. Ibihe byiza.